gentil de haut, sans que ce soit mon yamakuru, du moins, il y a quoi à dire, il y a un tandou cagné, un tandou cagné, avec Mouri Minsi, Mouri Yetiri, Mouji Chokuka, Chino Chokuka, Nidi Chini, si j'en ai eu Kuka, il y a pourquoi te bouillé, nous ne pouvons pas chavaler Rwanda, Mouamurongo, Mouni Maché, à votre gana, vous avez pu y aller. Murakoze, Nidi Korwa, Nise, Your Story. Cyangwa se umuntu agenekereje yavuga ngo ni inkuru yawe ni igikorwa natekereje hashize igihe kinini ngitekereje ariko nagendeye ku bintu nabonaga hanze by'uburyo abantu batanga ubuhamya yaba barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi uretse ko hari n'abandi bagenda batanga ubuhamya bagize uruhare muri Jenoside nabo batanga ubuhamya ubwo buhamya bwose nkareba uburyo babutanga nkabona n'ubuhamya buri constructive cyangwa se bwubaka umuryango ndetse bukeneye kubikwa igihe kinini cyane bukaba archive z'imyaka myinshi ariko nkabona nyuma yo gutangwa burangiriye aho ngaho ubwinshi uzajya uzabona mu mirenge abantu batanga ubuhamya ku rwego rw'akarere hari n'abatanga ku rwego rw'igihugu ariko uburyo ubwo buhamya bubikwa akenshi birangirira aho ngaho yabutanze ikindi nuko birumvikana binabunakurikirwa nabo yabuhaya ako kanya kubera iki kubera yuko ntabwo hari uburyo abantu bashobora gufata buri buhamya bakabutunganya mu buryo bwa kinyamwuga hanyuma barangiza kubutunganya bakanabubikana none mu buryo bwabugenewe bushobora kubikwa ku buryo bushobora kuzamara igihe kinini cyane abantu babureba bakabusangiza n'abandi bantu batazi ibya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ndetse haje kuziramo n'ikindi gitekerezo cyo kujya mfata umwe mu buhamya nka buhindura mu zindi ndimi zitari ikinyarwanda icyongereza cyane cyane ndetse n'igifaransa ibyo rero mbikora muri muri genre cyangwa mu buryo bwa filime mbarankuru ishobora kubikoze muri zimwe mu ndimi navuze yaba ikinyarwanda yaba igifaransa cyangwa icyongereza kubera abantu dushaka kubwira buriya amahanga akeneye kumenya no gusobanukirwa ubukana Jenoside yakoranywe yewe kurusha n'abanyarwanda kuko abanyarwanda tumaze kwigishwa amateka abari batoyu batangiye kwigishwa ibintu byinshi bitandukanye ariko amahanga hari abatarabyumva hari n'ababyumva bakabyirengagiza nkana hari amahanga agipfobya cyangwa se acumbikiye abantu bapfobya bakanahakana Jenoside bigatuma abantu bamwe na bamwe bashobora no kwirengagiza ukuri ku bushake nahisemo natekereje rero yuko gufata bwa buhamya umuntu akabukodinga mu buryo buri bw'amashusho nk'ubu ngubu bugatunganywa neza kinyamwuga bugashyirwa kuri internet bukabikwa mu buryo nanone bwizewe ari uburyo bwiza bwazatuma buramba bukazanagira icyo bumarira amagenerasiyo azaza uburyo rero bikorwamo ni umuntu buriya buri buntu wese abafite inkuru niyo mpamvu nabyise your story buri muntu wese abafite inkuru ye by'umwihariko buri abantu barokose Jenoside yakorewe Abatutsi buri wese afite inkuru ye yihariye nubwo yaba yararokokanye n'undi ariko hari igihe usanga inkuru ye yihariye kiyihariye nk'uko niyo ndi bayihariye buri muntu rero wese ashobora kuza akatureba kuri Gazelle atubwira story ye iyo umaze kutubwira story duhita tumenya uburyo iyo story umuntu yayitunganyamo filime ntoya mbarankuru hari abantu bafite inkuru ku giti cyabo hari abantu bafite inkuru bahuriyeho na bagenzi babo nk'imiryango hari abantu bafite inkuru bahuriyeho n'ibigo bakoreragamo hari ugiye uzajya kumva umuntu atanze ubuhamya ariko mu buhamya ari gutanga ukaza yumva aragaruramo nk'ikigo yakoreragamo icyo yihishemo ikigo bari baturanye ukumva hari ikigo yemplikamo kiriya kigo nacyo kiba gifite icyo kivuze ku mateka y'uwo muntu n'inkuru ye kiriya kigo nacyo gishobora kuba inkuru kurundi ruhande iyo nkuru rero iyo urangije kuyumva uhita umenya uburyo wayitwara uko wayitunganya uhita umenya aho wajya ukavana andi makuru akenshi nanone buriya ikibazo kiba usanga hari ukuntu umuntu avuga ubuhamya ariko ugahita wumva ubuhamya buramugarukiraho ku buryo uri mutegura inkuru yo kubwira abandi bantu nk'amahanga uhita wumva ibiburamo kubera ko yarahigwaga ukumva arakubwiye ati naragiye twa twishanaha ati ngira amahirwe yewe nsohoka nirukanka ati byakurikiyeho sinabashije kubimenya wowe nk'umuntu ugiye gushaka inkuru
urumva ubyakurikiye ntiyabashije kubimenya ariko uhita ujya gushaka icyakurikiyeho ukajya kubaza abandi bantu hari igihusha kugira amahirwe ukabona ubundi waharokokiye hari igihusha kugira amahirwe ukabona abandi bantu bazi ibyaho ngaho ni gutyo ibintu bimeze iyo nkuru rero mu kwitunganya kinyamwuga ibirimo narration birumvikana ishobora kuba ikinyarwanda cyangwa igifaransa cyangwa icyongereza epi ibirimo andi mashusho atari interview twaganiriye n'umuntu ibirimo description cyangwa gusobanura ahantu hatandukanye n'ibintu bitandukanye abarimo ibintu byinshi hanyuma rero icyambere tubwira umuntu nyiri inkuru no kumusobanurira akamaro ko kuyishyira hanze ko akamaro nta kandi no kugira ngo abantu benshi bamenye icyo genocide ari cyo n'uburyo yakozwemo icyakabiri tumusobanurira ni ibyiza byo kubika ubwo buhamya igihe kirekire abana be abuzukuru be abarw'abantu bazabaho mu Rwanda rwo mu myaka myinshi zaza bakazaza babusangaho ngahari archive ni ibyo ngibyo ngira ngo muri make nuko process ibimeze wenda bahongera kwibagiye muri akantu kuko n'utanze ubuhamya bigira ukuntu bimuruhura uko abutanga kenshi nibyo niko nibyo ubundi abahanga mu bijyanye n'imitekerereze ya muntu cyangwa se psychology bavuga yuko healing cyangwa gukira ahanini buriya ku muntu ufite ibikomere yabo mu mutima bivamo imbere muri we healing ishobora kuva imbere muri we uko rero agenda ashyira hanze ubwo buhamya uko abutangaza noneho akajya anisubiramo afite ubuhamya mu rugo akaba yanabureba ubwe ku giti cye abu projects cyangwa bureba mu mashine cyangwa kuri televiziyo ye ashobora kugenda akira we ubwe akaba umuti we ku giti cye ni impamvu nyinshi zatuma umuntu abika buri ubuhamya ikindi nanone nuko buriya umuntu utanga ubuhamya ntaba azagumaho natire y'umuntu ni umuntu buzagera igihe Imana ikamuruhura akava muri ubu buzima turimo ariko ubuhamya amateka ya genocide ni ibintu bizahoraho u Rwanda ruzahoraho uriya muntu rero akeneye gusiga gusigira ikiragano gishya ibintu byamubayeho ni mu rugo rwego kugeza abantu barebwa cyane nkuko wabivuze hari abantu bashobora kuba bashaka gutanga ubuhamya ariko hari ibyo batabonye kubera ko umuntu wari uri igihuru umuntu barahigwaga muri hejuru hari ibintu atabonye waba wizeye neza ko uzabona abantu cyane cyane abakoze jenoside kuko nta gihunga babaga bafite babaga bari muri situation ibemerera kubona ikintu icyo ari cyo cyose ndetse bafite vigilance ubundi niyo mpamvu nakubwiye ngo yitwa your story icyo ukora ni ukumbwira wowe ibyawe no kumbwira ibyawe aho wanyuze uko wagiye uko warokotse iyo nkuru iyo umuntu ari kuyumva azi gutunganya inkuru ahita amenya amashami agiye ashamikiye kuri iyo nkuru yawe akayuzuza nuvuga ngo nushaka ube wari nta kintu na kimwe wabonye ariko uvuga uti nari nihishanaha nagiye kumana umbiduru ziravuze ndongera ndavumbuka ndirukanka iyo niyo nkuru yawe ubwabyo iyo ni inkuru ariko ibyo uko biri kose aho wari uri umusozi wari uriho uko wagiye kumva kumva induru ziravuze aho umusozi wari uriho ubwawe urumva uwo musozi uri inkuru uhita ujya gushaka iyo nkuru kuri uwo musozi ukayuzuza niba uvuze uti naninishe mu rugo rw'umuntu turi muri plafon umva abantu baraje batoroshije amatoroshi atunyuza inyuma y'inzu turasohoka ibyo akurikiye yose nabimenye urumva ariko hahandi wihishe umuntu ahita amenya ko yahabona indi trace y'amakuru runaka niyo mpamvu dukeneye inkuru yawe wowe ku giti cyawe noneho ibikurikiraho umuntu ahita amenya habishakiriye arimo yumva your story ni ukuvuga ngo inkuru yawe ubundi umuntu ariyifashisha akajya ku bintu byose bigize icyakagombye kuba ari inkuru kureba ikindi navuga n'ubundi nabaye inspire kubera ubuhamya nagendaga numva abantu batandukanye kumva ubuhamya ukumva uribajije ariko bino bintu byagendaga kumva nabaye shoke rimwe na rimwe ariko ugahita wumva ubwo buhamya ukuntu agenda buvuga
nk'umuntu kuko wahigwaga ntiyari afite umwanya wo gukurikirana ibyo bindi byose ni nabaye inspire kubera iyo mpamvu ikindi cyangize cyatumye mbaye inspire cyane mu mwaka ushize nagiranye ikiganiro n'umugabo witwa Rurangirwa Darius n'umunyarwanda ariko aba hanze y'u Rwanda yarokotse genocide akunda kuba ari mu Rwanda kenshi yarokotse genocide yakorewe abatutsi ariko ubwo umwaka ushize twibukaga ku nshuro ya 2024 uwe nibwo bwa mbere yaravuze story ye kuva genocide yahagarikwa n'ingabo zazo zari za FPR Inkotanyi nuko uvuga ngo imyaka 2024 yarishize ubuhamya bwe bugongeye kwiyongera ku gitekerezo nari mfite kubera yuko yasobanuriye ukuntu kuva muri 80 mu myaka za 80 yari umukozi w'ikigo cya leta cyari gishinzwe gukwirakwiza amazi mu cyaro yakoreraga mu bice bya Gitarama icyo gihe yaratotezwaga bakamuvuga ngo dore ngo kariya ngo kana ngo mujye mukitondera bakamubwira amagambo asesereza bakamubanura mu bandi yambwiye inkuru ukuntu yagiye kurara ahantu banga ahantu bari bacumbitse ari abasore benshi banga ko arara mu hamwe n'abandi basore bakoranaga akazi kandi birwa nabashyira amazi mu biturage bagira gute iyo proje bayitanga ni yaidera abantu bo hambere bashaka kuba bayize bamwangira ko araramo kubera ko juste bari barakurikiye amakuru ye baravuga ngo uyu ni umututsi banga yuko araramo arara hamwe n'abandi kandi ari abantu bagiye gushaka ubuzima bose bahuriye mu cyaro noneho bihita numva inkuru z'abantu benshi kubera ko ntabwo nyinshi zitangirira no muri genocide yakorewe abatutsi 1994 zitangirira kure ugahita wumva byasobanurira amahanga uburyo inkuru y'umuntu ku giti cye ari ikintu kigaragaza yuko genocide yakorewe abatutsi yateguwe nubwo utakwirwa ujya mu by'abantu b'abahanga bandika nubwo utakwirwa ujya mu byo abahanga mu mateka bakubwira ariko inkuru y'umuntu ku giti cye ishobora gusobanura ko ari ibintu byateguwe kuva kera iyo nkuru nayishyize kuri internet irebwa n'abantu 60,000 kuri kuruga rwa YouTube nabyise mbaye inspire cyane ndavuga nti abantu 60,000 ni bashobora kubona ubuhamya bw'umuntu umwe abantu 60,000 ni abantu bakubwira stade amahoro inshuro zirenga 2 n'igice niba abo bantu bashobora kubona ubuhamya bw'umuntu nk'uyu ni byiza ko ubuhamya bwinshi bujya kuri internet abantu bakabona ku bwinshi bakabona ko genocide yateguwe bakabonukana yakoranywe kandi bikabikwa igihe kirekire kuri internet abantu ama generation akazagenda hererekanya ubwo buhamya nta kintu kibwangije none wenda kugira ngo tumenye neza uko bizaba byifashe ni ibihe bizaba biko ni igikorwa uzagikora mu gihe cyo kwibuka cyangwa ni igikorwa kizakomeza na nyuma yaho kikamara imyaka myinshi kusanya ubwo buhamya bw'abantu batandukanye ni impamvu ngira ngo abantu bashyitse ko ari ibintu umuntu yakora mu gihe cyo kwibuka nuko proje nayo irashije habura iminsi mike kugira ngo twinjire mu cyumweru cyo kwibuka kibanziriza iminsi ijana ariko ubundi ni ubuzima bwose bwa gazelle ubundi ni ikigo gikora gitunganya inkuru z'amashusho ndetse na content za television iyo rero ni igice kinini cy'akazi ka gazelle ka buri munsi ko gukora yaba mu gihe cyo kwibuka yaba iminsi ijana yaba yararangiye tuzaguma dukore iyo story ni projet y'igihe cyose kuko nta gihe na kimwe abantu batazaba bafite ubuhamya bubareba nta gihe na kimwe abantu batazaba bakeneye kumva ubwo buhamya ni ndureba kugeza ubutanga ubuhamya bagera ngo menye ngo ese buri wese agenda guhura na bamwe bazenga nta buhamya ufite uzakangurira abantu ufite ubuhamya aze kuri gazelle ubuhamya cyangwa hari ubundi buryo wumva uzakoresha kugira ngo ubashe kugera ku buhamya cyane ko n'ubuhamya no kuvuga ngo ni your story ariko ntabwo navuga ngo bunganya uburemere n'ubukomere ukubwiye ngo barampize epfo indarokoka icyo gusa no kubwiye inzira yavuyemo guturuka ku kanya no kurinda agera irusumo ntabwo navuga ngo ntabwo burimo bushokinze kimwe nta nubwo kubwiye ibyamubayeho muri 94 ameze nk'ukubwiye ibyatangiye kumuha muri 91 cyangwa muri 90 kugira ngo umwenge ubwo buhamya ubwo kwipakira
cyangwa se ukwiye kubuguha uzanyura mu ziye nzira? Hari inzira nyinshi. Inzira ya mbere ni uko nkunda gukurikira cyane ibiganiro bitangirwamo ubuhamya byo kwibuka. Aho nahantu ushobora kubonera abantu bamwe na bamwe, abantu baba barimo batanga ubuhamya, nahantu ushobora kubonera umuntu runaka ubuhamya atanze, ukumva wabubyazamo inkuru nk'iyo ngiyo nyine. Nkurikira n'ibitangazamakuru cyane, hari uwo sample z'ubuhamya ngenda mbona, yaba kuri televiziyo, yabwo numva kuri radio, hari n'abantu ari kubusanzwe uzi ukavuga uti runaka ndamuzi afite inkuru ikomeye yakubwira. Ariko ni nuko kugenda tuvugana n'abanyamakuru, abantu bagenda batwegera bakavuga bati ngiye mfite inkuru, numva inkuru yanjye nayikubwira. Icyo gihe rero muraganira, iyo umuntu agusanze gutya muraganira. Ikintu kikira akabazo gatoya nuko buriya mu Rwanda ntabwo abantu benshi bazi kuvuga inkuru ziberekeye, kurakonta inkuru ikwerekeye, ku buryo umuntu akubwira inkuru yose uko yakabaye ukumva nta gisigaye. Ariko nta n'ikibazo ibyo ngibyo kirimo cyane, kuko iyo uri kumwe n'umuntu urongera ukamubaza akamusubirishamo, birangira inkuru ye yose ayikubwiye. Icyo rero ikita gikurikiraho rero ni ugushepinga inkuru, ukavuga isi inkuru mu byukuri arimo amubwira ni inkuru imureba we n'abantu bangana iki, ese inkuru iri kuri rwego. Ibyo ngibyo nk'umuntu w'umuhanga mu kugenzura inkuru uhita ubimenya, niba umuntu akubwiye ati jyewe rugikubita nahise nambuka njya Uganda, ibindi byakurikiye sinabimenye. Umuntu atandukanye n'umuntu wakubwiye uti jyewe navuye I Kigali ngenda n'amaguru ngera I Muhanga, ngeze I Muhanga nsanga aho twari turi naho babagabye igitero, dufata amabuye twirwanaho aho twaravuye, uhita wumva ko inkuru zitandukanye byanze bikunze. Uhitamo rero buri nkuru yose ibifite ikivuze ku muntu uyivuga n'umuntu wabaye muri iyo situation. Ariko nanone nk'umuntu ushaka inkuru izasobanura neza uko genocide yakozwe, uko yateguwe, ugenda ufata inkuru na ampleur yayo. Wenda dusoza nicyo akangurira buri muntu wese ushobora kudukurikira wumva afite ubuhamya runaka, cyane nk'uko wabivuze uvuga uti hari uwahawe ubuhamya mu mwaka ushize kandi amaze imyaka 24 yaratinye cyangwa se atarabuka ngo ajye abashe kugira icyo avuga. Ikintu nakangurira abantu nubwo ataba yaganye gazere ni ugushaka ukuntu batanga ubuhamya aho baba bari hose. Uretse nanjye nawe ashobora kuza akaguha ubuhamya ukabumushyira kuri interineti, ni ibintu bisanzwe kandi ni ibintu byiza bituma uko buriya uko boom ya interineti igenda idukoroneza cyane mu Rwanda si bibi, kuko ni ukujyana n'iterambere. Ariko interineti ikwiye kujyaho content byaba byiza ari inyarwanda. Muri content z'inyarwanda byaba byiza hagiyeho na content igaragaza amateka y'igihugu cy'u Rwanda. Ikindi nuko abantu babishoboye bagerageza kubaka inkuru zabo ku giti cyabo bakanazibika, kuko hari ikibazo dukunda kugira yuko ufata nk'ibitabo teho ugasoma kimwe bibiri bitatu ari ugasanga umuntu arimo aravuga u Rwanda, uwe usoma u Rwanda ukazaba ugira ngo ari kuvuga nka Nouvelle Zélande cyangwa nk'ibirwa bya Java, mbese akavuga u Rwanda utazi kandi ari uwe waruvukiyemo, ababyeyi bawe bararuvukiyemo, uzi ibintu byinshi bya mu Rwanda. Gukora inkuru rero zacu nk'abanyarwanda, gutanga ubuhamya ari twebwe tubwitangira bukajya muri story zacu, content yacu kuri interinete, biha ukuri babandi bashobora kwandika ibitari byo, bikananyomoza abashobora kugenda babeshya ibindi bintu bitabaye. Ikindi kintu navuga nuko buriya content cyangwa amakuru dushyira kuri interinete menshi buriya mu Rwanda ni ibintu biri nonsense, muzabibona, kubera ko internet ifasha abantu
koroshya guhanahana makuru hari abantu bafatiranye internet bayishyiraho amakuru mu byukuri atari ya consommer nta navuga ko atari namakuru ibintu biraho biri nonsense ibyo nabyo byatumye ngira imbaraga ndavuga ibyo byose abantu niba bafite umwanya wo consuming amakuru kuri internet reka umuntu ashyireho content ifatika kuba umuntu yakwirwa kuri internet atukana mujya mubabona birwa kuri internet batukana birwa kuri internet atuka Theo atuka Gedeo akajya kuri internet mu byukuri ibintu bitagize ikintu byubakiye umuryango ahubwo twebwe noneho dufite umwanya wo twashaka uburyo dukora indi content igize ikimariye umuryango w'abantu kuko niba bakubwira ngo abungu babantu basigaye basoma nibitabo bakagira gute bagasoma ibitabo akaba yashyira library yose kuri audio visual akajya yireba impamvu kitashyira ubuhamya niki indi mpamvu yatumye ntekereza ko byaba ari byiza no gushyira mu zindi ndimi ibyo ni ibintu byumvikana hari abantu benshi bahanze Rwanda bakeneye izi story mu zindi ndimi ariko buriya mirongo hejuru ya 50% bya content iri kuri internet ni cyongereza ni ukuvuga ngo gushyira content nkeya y'ikinyarwanda kuri internet bihita bimera nkaho turimo tubura abantu badukurikira kandi twahagombye kubikora mu bundi buryo bw'indimi bumva bari abantu